uriya mwana akabanda namurwanyeho mvuga ko ari wo mwataka mwiza mu Rwanda uhari ari kudahabwa amahirwe dufata icyemezo cyo gusezerera Jumeko kugira ngo akine ariko cyo mvuga Rayon Sports igize amahirwe abakinnyi bacu bose ntago bari bakabonye ibyangombwa hari benshi pe yes nuko nta byangombwa bari bafite ariko n'uyu munsi Rayon Sports ndayiferesita yirwanyeho yagomba kwatsinzwe ibitego bitanu kishakisha kisobanukira twabonye mukina umupira mwiza cyane pe mwubakaga ibitego byanyu birasa ariko nibyo banza hano ntago babibonye uri hacyo itego cyari sere nigute wakora ibintu babiri ndashaka ngumbwire ni irihe banga mukoresheje muri no faze retu muri iki gihe cya treve cyo kuruhuka kugira ngo mbere na mbere ni ugusaba abakinnyi kuba seriye tukumva yuko izina ridakina ahubwo akina abakinnyi mwabonye abakinnyi bitwa ko bafite amazina twasezereye duha muri no kipe hari harimo kuri bande to hari abakinnyi bane bo muri junior ibyo rero ndababwira yuko bu filosofi ya gasogi nabo ari aho kuryama ngo abantu bagonere naho kuza gukora thank you.